bisaba ni uko mbona gushaka amaboko byatinze, gushaka amaboko byaratinze, kuko gutinda gutyo nibyo biri guha umwanzi ingufu, bigatuma abasha kwiyoruganiza, akabasha kuyoruganiza ibintu nka biriya. Urukumva ko rero polisi, abantu bari gutinda polisi, we ari gushyigikira ubutegetsi bwe, ari gushyigikira, ari gushyigikira amaboko ye, kuko nawe ari kurukirita, anari gukora za rukirito maforuse, ari kwesitora intuza ze ashi uburyo abyumva. Abaturage ari kugenda bamentona bametiriza, agira ati utuntu nk'utwo ngutwo, ku buryo mbese usanga mu minsi iri imbere, kuko bagiye gushyiraho ikintu cya local defense, biriya bya auto defense civile, bari kubitegura, ku buryo aho umuntu azajya anyura hose bizaba bikorwa byose. Bagiye kujya ari abaturage bakoresha, ari bagiye kujya bakoresha, noneho ubu bakagenda bakajya kuri ruwe possible, noneho inyuma hagasigara hari auto defense civile. Ubu ni byo bari kuorganiza, ku buryo usanga police, abantu bari gutinda police, bashobora no kuzagira intuza. Ndongo ni ukuvuga ngo ni Kongo ni iri kubaha ingufu, ni iri kugumya kubashyigikira mu gukora ibyo bagomba gukora byose, kubera intuza, gutinda kuri ajisa, gutinda kugira gukora re contre attaque. Ukubona ko we buri gihe ari guhora ari mu kazi, uri kubona ari gushaka uburyo yagira ntuza, yafunga ntuza, goma akayifungira ntuza, imihanda yose akayifunga, hari igicanga nubwo byananiranye, ariko wabonye ko ari gushaka gusatura kugira ngo anyura ahandi ku ruhande. Ubwo urukumva ko rero polisi, abantu bari gutinda, kandi nta ngufu zikabije yari afite. Nuko ikibazo ni kimwe gusa, imirwanire ya Kongo irayo kurwana classique, uri kurwana classique, uri kubona ko nawe classique yayivuyemo, yavuye muri classique, buno yageze muri gerilla, yageze muri gerilla. Wabonye ukuntu ari kugira intuza, ari gupfumura, agapenetramo hagati, akinjiramo areteriyeri, akaba arimo yaje yinjiza abasirikari. Nawo mwe bu police FARDC, ngungo izagenda irasunika irasunika, ntabwo bibaho, ntabwo bishoboka umuntu yamaze kugera iriya kuvuga ngo urasunika utateboruze utamucengeranye ngo umwinjirane, ntibishoboka. Ubwo rero ukumva ko sinzi nimba mubona ntuza warikari n'amasisi ku minsi mara gufatwa, bamaze kugera muri kariya mashyamba, bamaze kugira iki, nimba mubona bizakunda koko, bizashoboka? Ubwo kumva ko rero ni ibibazo, Kongo iri kugira intuzi, iri kumuha dongo, ni iri kumuha ingufu, ni iri guha umwanzi ingufu cyane cyane cyane, ku buryo ubungubu bitangiye guteza n'abantu urujijo, kukuntu abantu bakomeza kugira babasunika, bajyana inyuma bajyana inyuma bajyana inyuma, abandi nabo aho bageze hari aho bageze bararyama barasinzira, ku buryo ubungubu mbese n'iby'intambara baba bamaze kubyibagirwa, bamaze gukuramo imyenda. Twavuga nka bari abasirikari bagize bari za Rwindi na hehe, bamaze gukuramo imyenda, ubona kuri ngo bambaye amasogisi na kamba mbiri, ubwo rusinzi n'ibyo ntambara. Kandi umugiye nomi we ari gupenetra, ari gupenetra, ariko savugo ni Imana, izabibamo no kwiragiza Imana. Naho ndi kubona ingufu zanyu zi, abantu twababwiye mudusigire materiyeri dimwe, dusigaye turi kugira twe turi gukomagurana n'udukoresho dukeya, natwo twagiye turya twirya tukimara, ne materiyeri zingana kuri abaziryamanye inyuma, nta kintu ziri gukora. Ngo ni ikibazo, ubwo kirahangayikishije.